Ya magambo mabi yo burya aradusenya mu mitekerereze, ibyo bikagera no ku mbaraga z'umubiri, bityo umuntu agatakaza imbaraga ze zose, ndetse akanatakaza n'ubushobozi bwe bwose bwo guhangana. Burya guhangana nta kigero umuntu agira bigarukiraho, ahubwo byose biterwa n'ibyo bintu byose byaturutse hanze ye. Iyo ushoboye ariko ukagira amagambo y'urucantege, nta kabuza ucika intege. Niyo mpamvu burya ari byiza kubwira umuntu amagambo ari encouraging cyangwa atera imbaraga, aho kumubwira amagambo y'urucantege, kuko amagambo y'urucantege burya nta kamaro kayo. Kabone niyo wabona umuntu atari bubishobore, burya uzirinde kumubwira ngo ntubishoboye, ahubwo uzakomeze kumutera amagambo y'akanyabugabo, amagambo amutera courage, kuko burya ariya magambo amuremamo imbaraga z'ikirenga utanatekereza ko afite cyangwa utamukekera.